kirya giye wumva ko Imana iri kure nibwo Imana ibikwegere ahubwo Imana yegereye umuntu akenshi na kenshi ntivuga ahubwira akora nicyo navuze ngo guceceka ku Imana ni imvugo ubwayo izina rya Imana rikomeze guhimbazwa no gushyirwa hejo. Shuti bakunzi ba televiziyo Prayer and Face TV twongeye kubasuhuza aho muri mu bihugu bitandukanye amahoro y'Imana abane nawe. Uyu munsi rero jyewe ubazaniye umutumirwa nk'uko bisanzwe nitwa Joy Murenzi. Nkaba n'abatumiriye umutumirwa bita Kageruka Mugisha Emmanuel. Ariko akaba afite akandi kazina ko bita Kaburahamu. Ngo ajya tubwira ngo ibisekuru byarahindutse. Kageruka, turakwakiriye utugezaho ijambo ry'Imana. Bantu mukurikira Prayer and Face TV mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Uyu ni umwanya tujya tugira tukaganira namwe ijambo ry'Imana. Uyu munsi ndumva ashaka kuganira namwe ku bintu bijyanye no kuvuga ngo guceceka ku Imana n'imvugo. Hallelujah. Guceceka ku Imana n'imvugo kandi ikaba n'imvugo isobanutse kuruta n'izindi mvugo nkuko tugiye kubiganira. Impamvu uyu munsi ngiyegwa na kuri iki kiganiro hari abakozi b'Imana, abana b'Imana bakiranuka, abana b'Imana bayisenga ku manywa n'ijoro kandi mu mwuka kandi bayubaha. Ariko hari igihe umuntu ajya agera agategereza ijwi ntaryumve asenga Imana. Hari igihe umuntu ajya agera agasenga Imana ajya avugana nayo mu nzozi nanjye tujya tuganira mu nzozi ukarya muzingo iribuze kumbwira warangiza bugacya nta kivuze ugatangira kumva ko wenda hari Imana yabiri kure yahuri. Oh haleluya. Ariko nahishure yuko guceceka ku Imana ari mvugo kandi ari nayo mvugo rwose ifite imbaraga nyinshi cyane. Imana yacu ishimwe. Naje kugenzura cyane nsanga kenshi Imana igivuga muri nza igira ngo igwa akabaraga ko kubasha kugenda muri urugo rugendo kuzahura n'isezerano ryawe imbere muri urugo rugendo. Ariko iyo urugamba rujya rugera nko mu mahina ku bana b'Imana ari urugamba rugeze mu mahina Imana igiceceka ahubwo ikakora imvugo yo gukora imvugo yitwa gukora. Haleluya. Imana igiceceka iyo byageze mu mahina yo igakora ntivuge. Imana yacu ishimwe cyane. Nuko kugira ngo rero ndashagaruramo imbaraga abana b'Imana basenga Imana kandi nzajya mvuga ijambo ngo bakizwa abana b'Imana basenga Imana kandi bakizwa. Aya magambo uvuga na magambo y'abana b'Imana batayivangira na magambo y'abana b'Imana bagerageza kugendera mu kuri bayikiranukira neza akavuga ati se iyi Imana nizeye Imana yigira kumbwira ibi nibi iyi Imana iri hehe kwamakuba baya kundi kuntu ibintu ko bikomeye ibintu bimeze nabi cyane akavuga ati hari Imana yarandetse kuko atumvise ijwi ry'Imana. Haleluya. Guceceka ku Imana ni imvugo. Munyemere tujye muri biragakeya kugira ngo ahari mbikubwiye niya wavuga uti uyu mugabo noneho ntituzi ubutumwa azanye bimeze bitereka tujye muri agakeya kugira ngo nze gusesengura cyangwa se ninjire mu ijambo byimbitse wumvise neza ko hari abiri mu ijambo ry'Imana. Tugiye kujya mu ijambo ry'Imana tugiye gusoma hamwe ntago turi busome kubw'igihe dufite. Ariko reka dusome muri Danieli 6 umurongo wa 4 uravuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo Danieli mu rwobo rw'intare umurongo wa 4 ngo ariko Danieli aratonda cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe kuko umwuka mwiza cyane yari muri we. Haleluya. Kadusimbuke tujye ku murongo wa 16 babagabo bongera guteranira ibwami babwira umwami bati nyagasani umenye ko ari itegeko ry'abamedi n'abaperesi ko na tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami rivuguruzwa. Ubwo nyine bamutega ibyo bita constitution mu cyongereza. 17 nuko umwami ategeka arategeka bajya kuzana Danieli bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami yari yamubwiye ati Imana yawukorera iteka iragukiza. Amen. Reka tujye nanone muri Danieli 3
Daniel ibice bitatu turaza kugenda tugira ikintu dusimbuka kubera igihe gito yadufite. Tugiye guhera ku murongo wa 22. Umutwe w'amagambo uratubwira ngo basadura kabajugunwa mu itanura nti bajugunwa mu itanura nti bashye. Murongo wa 22. Maze atoranya abanyambaraga bo mu ngabo ze abategeka kuboha Saduraka na Meshaki na Abedenego ngo babajugunye mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko haleluya baboha aba bagabo uko bakabaye bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye babajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. 22. Maze kuko itegeko ry'umwami ryari kubagaho kandi umuriro ugurumana cyane bituma ibirimi by'umuriro bisumira aba bagabo bari babateruye Saduraka bari bateruye Saduraka na Meshaki na Abedenego birabica. Nuko abagabo batatu Saduraka na Meshaki na Abedenego bagwa mu itanura ry'umuriro ugurumana hagati uko bakaboshywe. 24. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara ahaguruka n'ingoga abaza abajyanama bati harya ntitwajugunye mu muriro abantu batatu baboshywe. Baramusubiza bati ni koko nyagasani. 25. Arababwira ati dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Haleluya, Mana yacu ishimwe. Ibindi turagenda tubiganira buhoro buhoro kubwo igihe gito dufite, tuvuga ahantu ariko tutahasoma kuko dufite igihe gito. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya, ndagira ngo gukomeze nanjye nikomeza nkomeza n'abandi bana b'Imana bakuru ki televiziyo yuko hari igihe iyo bigeze ahantu hakomeye cyane, iyo bigeze mu kangara tete mu Kinyarwanda, Imana igiceceka ntivuge. Ujye usenga ufite ikibazo gikomeye cyane, ugasenga ukajya ahantu ugafatwa n'udutotsi nk'uko igikuganiriza mu nzozi nange yinganiriza, ayo ugategereza warangiza ugakamuka mu gitondo nta kintu yakubwiye, ugatangira kwiheba cyane ukavuga se ya Mana yarandetse, ugatangira no kwisuzuma niba hari ibyaha warakoze utazi. Nyamara ntabyo rwose, ndavugana nawe utavangira Imana, ndavugana nawe usenga Imana mu buryo buzima ugerageza kwiyeza uko ushoboye, kuko iyo utiyeza ntiwamenya niba koko iyo Mana iza kuzagaruka gutabara cyangwa wenda ufata ibihano by'ibyaha byukora. Ndavugana n'abantu babagerageje gusenga Imana amakuba akiyegeranya bigakomeza kubamerera nabi cyane, bakagira ahantu batangira kwiheba bumva ngo Imana iri kure. Kirya gihe wumva ko Imana iri kure nibwo Imana ibikwegere. Ahubwo Imana yegereye umuntu akenshi na kenshi ntivuga ahubwo irakora. Nicyo navuze ngo guceceka kw'Imana ni imvugo ubwayo. Izina ry'Imana rikomeze guhimbazwa no gushyirwa hejuru. Haleluya. Tuvuze kuri abagabo batatu bajugunywe mu itanura rya kumuriro. Umwami Nebukadinezari yaremye igishusho cyangwa igishushanyo kibajwe kimeze ukuntu tutari butindeho cyane ko nta mpamvu igishushanyo kuko n'ubundi cyari cya Satani, ahubwo turatinda kuri Kristo Yesu n'ijambo ry'Imana. Ngo nuko baragitunganya cyane bavuga ati bajye bakikubita imbere bakiramye. Hari abagabo batatu bari bazi Imana yabo b'Abaheburayo baravuga ko oya ntabwo twebwe twakubita imbere igishushanyo, hari Imana twamenye. Inkuru aba bagabo abanyamagambo barahari nawe uzahura nabo birukanka bagatwara amakuru, nyamara iyo amakuru ari meza hari igihe batajya bagira gute bayatwara, ariko yari amakuru yo kugira icyo akorera umuntu cyangwa guhemukira abana b'Imana bayatwara vuba cyane. Haleluya. Nuko barirukanka bagera ku mwami bati babanyagano, icya mbere bari abagabo bari abanyagano, nta gaciro bari bafite muri kirya gihe uko se bavugaga. Barangira no bakora ishyano, bakora ikintu cyo kubaho ku mwami banga gusenga ikigirwama no kukikubita imbere. Yaranabakundaga cyane ubwo yagerageje kubabwira ati ni amabura navuga muze kugerageza wenda nk'abigonda, ariko biranga baravuga ngo nibishoboka Nebukadinezari mwami unyagohora ku ngoma we, hari Imana twamenye ntibijya bibaho twebwe ntitujya twikubita imbere y'ibishushanyo ahubwo dusenga Imana. Haleluya, Imana itarabarwe n'intoki z'umuntu, ari nayo Mana namwe musenga.
iyo ni Imana ishoboye byose kandi iyo Imana izaza ntizatinda kandi ntizahera. Haleluya. Noneho aba bagabo rwose bagambira kudahemukira Imana. Amen. Hara iki rero Nebukadinezari yari yababwiye ngo ndaza kureba iyo Imana yabasha kubakiza amaboko yanjye. Yarumvaga ari umwami w'i Babiloni kandi umwami ukomeye cyane muri kara gace, yari umwami utwara ibihugu byinshi cyane, yiyumvagamo imbaraga, asanga nta yindi Imana yabakiza. Bamaze kubaboha bumvise akababaro k'ingoyi n'ukuntu babatunaritse, batangira kumva hari ku Imana iri kure, baravuga ngo nawe itadukiza. Iyo umuntu ajya kuvuga ngo nawe itadukiza, aba yumva ababaye cyane, abonye rigurumanye cyane ryegeranya, ategereza ijwi ry'Imana, bategereje ijwi ry'Imana ryo bajya baryaga bumva ntibaryumva. Abagabo bategereza yuko byibuze babwira mu bitekerezo ngo umura mw'abana banjye nta jwi bumvise, ariko baramaramaza hari Imana bari baramenye itagibeshya. Haleluya. Amen, amen. Hari Imana bari barasobanukiwe itabeshya kandi itagibura kubaye, baravuga ngo uko bimeze kose, ariko bari bazi n'irindi ba. Bari bazi ko nyuma y'ubuzima bw'umubiri tuzajya mu ijuru. Ahari baravuga bati naho twapfa tukizera twajya mu ijuru, ariko ntidusenga ikigirwamana. Koko cyaraziraga kubana b'Imana, kirazira kikarizwa ku muntu wamenye Imana gusenga ikigirwamana gishushanyije cyangwa kibaru. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. Abagabo babo bategereza Imana, abagabo barabaho bategereza Imana bumva ntajwi. Abagabo barabazunguza babajunguje ibigabo by'ibihanganye, umwami ateranya mu ngabo zatoranya babandi b'ibihanganye bafite imbaraga, barabazunguza Imana iraceceka. Haleluya. Ariko ikintu gitangaje cyane, Imana yabatanze mu itanu. Nyamwira ngo Imana yagutanze muri icyo kibazo, Imana yagutanze muri icyo kintu kiguteye ubwoba kiguhamuye. Ndavuga aho usenga kandi ukiranu, izina ry'Imana ikomeze guhimbazwa n'ushyirwa hejuru. Abagabo baravuga nta kibazo, nubwo twapfa tukiringa tugapfa rwose kubw'umubiri, ariko kubw'umwuka tukazaba n'Imana igihe cyose tukarokora ubugingo. Bari bazi ko ntabwo bishoboka ko bagiye kubaho, ahubwo bari batangiye gutekereza ijuru. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Abagabo barabanyega barabazunguza barabarekura baberekeza mu itanura, babona n'Imana ntibasamye. Abagabo bisanga mu itanura, ariko ndagira ngo dushime Imana yacu ikomeye cyane. Guceceka kw'Imana ni imvugo. Imana igiye gukora harugo ibintu bikomeye cyane, igiceceka igasanga amagambo atari ngombwa, ahubwo igasanga ibikorwa ari byo ngombwa. Imana ibatanga mu itanura. Haleluya. Igera mu itanura rigurumana, basanga yahatunganyije, basangamo klimatizeri, batangira guhimbaza Imana bayiramya bazamura icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Nebukadinezari wabwiye ngo ndabona ngo ndaza kureba iyo Mana yabakiza amaboko yanjye, niwe wabwiye abajyanama arerekwa, arababwira ati ariko nimwigire hano hafi, baraza. Ntabwo twajugunyemo abantu batatu kandi baboshye, nawe aramubwira ngo nyagasani niko bimeze. Arangije aravuga ati ko mbona batatu kandi babohowe, nkabona kandi n'undi wambaye ibyera, kandi uriya we nasanzwe arasa n'umwana w'Imana isumba byose. Haleluya. Byabaye ngombwa yuko icyo gihe Kristo Yesu ubwe aza, igihe cye cyo kuvuka mu isi kitaragera cyitwa jambo jambaramanuka. Nebukadinezari umupagane utaruzi Imana arangije abona umwana w'Imana, amaze kubona umwana w'Imana mu itanura, nawe birahindura, arahindura amagambo yose yari afite, imigambi mibi yari afite ku bana b'Imana, arangije arahindura ubwo arivuguruza. Dufite Imana igivuguruza abami. Imana yacu ishimwe. Dufite Imana ivuguruza abagire kutugirira nabi bakatugirira neza. Dufite Imana uzayegere cyane, we kwita ku bigukikije, we kwita kuri abo n'ibindi bikomeye cyane. Aho bavuze bazivuguruza ubwabo, abagomba kugira nabi bakugirire neza, atari urukundo ariko ari Imana wamenye. Haleluya. Imana yacu ni nziza. Guceceka ku Imana ni imvugo. Haleluya. Nukuri Imana yaracecetse bari abagabo, iraceceka babona yuko rwose batereranye. Ahumva ko Imana igutereranye, ahumva yuko ikuretse, ahumva yuko itagigutabaye, ahubona ko ikibazo cyakurenze, ubona ko rwose ukumva urihebye cyane. Aho niho Imana ikwegere kandi niho ikorera cyane. Iyo byagenze mu mahina Imana iraceceka. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Iyo ugiye mu kuva igitabo cyo kuva ibice 14 ukamanuka aho ngaho mu bice 12 ukahasoma neza, hari inkuru ya Mose ku nyanja. Uzabona ku nyanja aho ngaho uzabona inkuru ya Mose, abisere bitotomba ngo babatuze Farawo n'ingabo ze babegereye cyane, baritotomba. Ariko Mose we yarazi Imana yabo.
Mosara turababwira ngo haleluya abantu makunda cyane ngo farauriya n'ingabo ze mureba nibizongera kubabona ukundi uwiteka ari warwanira namwe mwicucekere mwose yatuye ayo magambo ariko naki imana ari yavuze bashyubwoba cyane imana yacu ishimwe imbere yaho gakeya imana icinzira mu nyanja nabo ndi busubiramo cyane bageze mu nzira hagati baca mu nyanja imana yayitandukanije abari babakurikiye warwanya bizaza ngo ninzira nyabagendwa nagira ngo ubwire ngo mwana w'Imana oh haleluya inzira y'umwana w'Imana nabwo ari inzira nyabagendwa ku mupagani ahantu zaca nabwo mupagani azahaca ngo bimwemerere imana yacu ishimwe noneho icyo jya kuvuga ngo guceceka kw'Imana ni imvugo babona babamereye nabi babasanze no muri yanzira yo mu nyanja babona barabegereye abisere bariheba cyane ariko umva ukuntu byagenze shudi musaraba ngo uwiteka ngo mu gicuku cyanyuma ngo yitamura mu nkingi y'igicu oh haleluya umureni ngo arangije ngo arareba ngo arebye ngo ibintu byose ingabo z'abanyegiputa ngo amagare yabo y'intambara ngo ibintu birakocama ngo bikuruka biruhije cyane ngo inziga zikuka ku magare y'intambara oh haleluya barangije baravanga mureke duhunga abisirayeli kuko imana ibarwanira twe ikaturwanya ndagira umbwire ngo ntaki imana yari yavuze ahubwo imana yarerebye gusa hari ibintu bikeneye iwawe ibintu bikeneye kw'imana ibireba gusa oh haleluya hari ibintu bikeneye kw'imana ibireba imana yabihanga wigisho gusa bikibwiriza ariko iyi imana byakomeye yareba ariko nabwo ivuga haleluya haleluya imana yararebye irebye birakocama irebye icyama ibintu byakurwanyaga biguteye ubwoba ndiho mvuga iri jambo bigatangira gukocama bigatangira kumera nabi cyane bikamenya ko Imana yawe ufite atari Imana yo gusuzugurwa Imana yacu ishimwe cyane haleluya reka tuvuga handi hantu ntituri buhasome kubwo iminota dufite muri Daniyeli gatandatu hari inkuru za Daniyeli haleluya ngo Daniyeli ajugunywa mu rwobo rw'intare Imana yacu ishimwe nako twahasome murongo wa kane watubwiye ngo ayiwe ngo kubera umwuka mwiza cyane icyama ahuri ukabukirana ukukizwa kandi umwuka mwiza cyane akaba ari kuri wowe ibindi ntabwo wabinteye ngo kubera umwuka mwiza cyane wari kuri Daniyeli oh haleluya ngo Daniyeli ngo aratona cyane ngo bigeza n'igihe umwami yumvira kumwegurira igihugu ako banzi b'Imana abakozi ba Satani banabo babimenya na Satani arababura ati hari icyo twakora baramugambanira amategeko uko babigenje murabizi twabisomye Daniyeli ngo babone ukuntu babwira umwana yatijyaga nyagora ku ngoma umuntu uzagira icyo asaba cyose atagisabye umwami reka itegeko rishyirweho bamutega itegeko abatega gusenga oh haleluya bamutegeza itegeko ry'abana b'abantu wabatega gupfuka magasenga Imana ngo nuko Daniyeli wakomeza yumvise izo nkuru ngo akomeza gusenga bari bazi kwa ngo bashatse aho bamutegera hose ngo aho bamukura ngo barahabura ngo keretse bamutegera ku mana ye bamushakaho ikibi cyose bamushakaho amakosa icyamuka bukizwa mu kazi kawe aho abantu babona nta mutego bagutega aho abantu babona ko nta hantu bagukura uretse gutegera ku mana ibyo byaba ari byiza cyane oh haleluya ngo barare basanga nta kintu na kimwe bamutegesha ngo keretse bamutegiye ku mana ye umva ubuswa bw'abantu ibintu byose barabuze bagiye kumutegera ku mana ayiwe haleluya ndumva ubwiza bw'Imana ngo nuko Daniyeli ngo akomeza gusenga ngo gatatu nkuko yajyaga bigenza noneho ikiyongereye ngo akingura idirishya yerekeza i Yerusalemu iyo ni rezo nshuti y'umusaraba aho ngaho yarakururaga bikaza neza cyane oh haleluya ngo akingura idirishya rye ngo yerekeje i Yerusalemu Imana yacu ishimwe bakomeza imigambi yabo yo kugira n'abakomeza gusenga abo bakurwanya ibikurwanya we komeza usenge w'ibyimama maso ariko wumve ko iyo wizeye ishoboye rwose ari cyo yakora oh haleluya birangiye hirya yawe mwahumvise uzahasoma ukurikire umwami agerageza ngo gukiza Daniyeli uko yashaka kose amenye ko ari amayeri bamuteze ariko bakajya bamwibutsa ngo ariko nyagora ku ngoma amategeko y'abamedi n'abaperesi constitution yacu ivuga ngo uyu mwami yasinye iyo mwami yemeje haleluya ntabwo yivuguruza naho yaba ari umwana we umwami ngo nk'umunsi wose asanga nta kuntu byagenda atari bukureho itegeko kandi ariko byanditse umwami ngo aravuga ngo muzane Daniyeli ngo baragenda afata Daniyeli ngo bamujugunya mu rwobo rw'intare
ariko ngo yari yamubwiye ngo Daniel nubwo bakunjanye ngo Imana yawe usenge ibasha gukiza rwose imigunzu y'intare. Oh haleluya, ndashaka gusubira ahantu Daniel asenga gatatu naki Imana yamweretse no mwiyerekwa ntacyo nigeze mubwira. Daniel baza kumufata ngo bajye kumujugonya mu rwobo rw'intare, najwe yumvise ry'Imana na nubwo yigeze arota ngo arota inzozi yiyerekwa irya ryose, bamugeza no ku rwobo rw'intare aho bagiye kumurekuriramo. Daniel abona Imana ntabwije, yumva ntakimubwiye, atangira gutekereza ijuru. Hari umuntu w'Imana ajya avuga ngo aho bigeze ubu ngiye gupfa ngiye mu ijuru, ariko reka nkubwire ntabwo urapfa. Oh haleluya, ntabwo urapfa, komereza aho ngaho, iyo ndwara siyo kukwica, komereza aho. Niba warize Imana utayumva, Imana hari ikiri bukore kandi iri buseruke. Ngo nuko Daniel bamuta mu rwobo rw'intare. Haleluya, Daniel agezeyo mu rwobo rw'intare, agezeyo abona Imana intare zitinya kumufata. Umwami araza ngo aribambura, ariruka cyane agera kuri rwa rwobo bahamagara ngo Daniel mugaragu w'Uwiteka isumba byose, Imana yabasha kurinda imigunzu y'intare ngo umwami yibambuye. Nibyo wundi umwami waramubambura ngo aramubwira ngo nyagasani nyagora ku ngoma ngo yandize ngo ariko nawe ntacyo nagucumuye nyagora ku ngoma. Haleluya, arangije ngo atumira aba bantu bose bazanye ya migambi ngo bazane n'abana babo n'ibintu byose, baraza ngo bajugunya babajugunya minare zibasamira mu kirere ngo zirabatanyagura n'ibigera bagera ku butaka. Daniel avanwamo, ariko ngo muri icyo gihe kuri izo ngoma zose ngo Daniel agubwa neza. Haleluya, ajya kuvuga ijambo nkava ngo abazi Imana yabo ngo bazakomera, ngo ariko nibamara gukomera ngo Imana ibakoresha iby'ubutwari. Haleluya, uyu munsi rero ndiyo jambo nari nkufitiye mwana w'Imana, bana b'Imana bakurikira, kandi mukanya tugiye gusenga. Uyu munsi ndakubwiye ngo Imana yawe kubwicecetse hari ibyo igiye gukora. Ubwo Esteri muri Esteri, igitabo cya Esteri, bari bageze igihe gikomeye cyane, abayuda bagiye kwicwa, ntacyo Imana yavuze, biyirije ubusa gatatu, atuma kuri Moridekayi aramubwira ngo mwirize gatatu nanjye niyirize, ndaza kugenda njye imbere y'umwami. Yari bariyirije ntibagira iyerekwa, bariyirije bo iminsi itatu irarangira, arihara kuko ntacyo Imana yari yamubwiye ngo umwana wanjye ndabana nawe, yihaza Imana ibana nawe. Iyo bikomeye Imana ntabwo ivuga ahubwo irakora. Imana yacu ishimwe, ngo agere imbere y'umwami, umwami abona ubwiza bwa Esteri, yaramaze igihe atazi niyaba, aravuga ngo umbwire icyo ushaka cyose. Ariko Imana yacu ni nziza, Imana yacu ituma umuntu akubwira ngo umbwire icyo ushaka cyose, ngo naho bari kugabanya igihugu cyanjye kabiri nkakiguha, ngo nacyo ndakiguha. Haleluya, ntacyo Imana yari yavuze. Moridekayi niwe baravuga ngo ese uyu mugabo nk'uyu mwami yaziranyijwe no kutasinzira kubera ko hari icyo Imana igomba gukora. Reka nkubwire, Imana nijya gutabara, hari abantu batari businzire. Haleluya, hari abantu batari buryame, hari abantu bari burare badasinzire nubwo baba bakomeye, kuko Imana yawe hari icyo igiye gukora. Imana yacu ishimwe. Mu mwanya wo kuvuga, hari abo yimye ibitotsi, Imana ikore mu mirimo ikomeye cyane mu buryo buhambaye. Nyemere rero nkusengera uraho ngaho warumeze muri ubwo buryo, kandi ndakubwira ngo yuko humura, kandi humura cyane. Imana yacu ishimwe, humura kandi humura cyane. Amen. Kuko ya Mana yacecetse igihe cya Daniel na basaduraka, igacira ku gihe cya Esteri, Moridekayi wari ku irembo akavanwa yakambika impeta yo bari barahaye Hamani akagabana igihugu, igihe cye cyageze. Haleluya, Imana ntabwo yari yavuze, kandi bajyaga bavugana nayo. Ndagira ngo mbwire udaherutse kumva ijwi ryawe ukiranuka, nuko igiye gukora nshuti y'umusaraba. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, Imana ikiranuka, ndasenze uwera wa Isirayeli, Imana ikora ushobora byose. Abo bantu abagaragwe n'abajakaze hirya no hino bamaze igihe bashaka mu maso aba bikomeye cyane, byakomeye nk'uko ragwa byari bimeze, iryo tanura baryenyegeje, ndavuga ayo makuba n'ibindi byose n'imitego babatega. Mana, ndakubwiye ngo utugirire neza, imirimo yawe isobanuke kuri bo mwami. Gira icyo ukora kuri abo bantu, gira icyo ukora ku bwoko bwawe nk'uko wabigenje. Twamenye neza ko igiye gukora Guceceka, ariko hari abantu bibaza ngo waracecetse urabareka, abo nibo ndiho mbwiriza kandi nsengera mwami. Gira neza ubatabare, gira neza ubegere, gira neza uburuke gukora imirimo ikomeye cyane. Kurya wamanutse mu itanura ry'umuriro, kurya wamanutse mu rwobo rw'intare ugakiza Daniel, kurya mwami Imana Moridekayi yagombaga gushingwa kuri kiriya giti gisongoye, ibyo ngibyo ukabihagarika utavuze, ni nako n'uyu munsi wabigenza ku bwoko bwawe mwami. Urakoze ku bwa byose kuri Imana, igira neza, ni mu izina rya Yesu twizeye, amen. Amazina ni Mugisha Kageruka Emmanuel, bakunze kwita Kaburahamu mu ivugabutumwa. Oh haleluya, amatelefoni nomero niba uyikeneye ukaba wumva wamamagara, ukumva hari inama wangisha, wumva hari icyo twasengera, ni 0 7 8 3 6
kabiri kabiri mirongo ine n'icyenda zeru karindwi iminani itatu gatandatu kabiri kabiri mirongo ine n'icyenda Uwiteka duhana umugisha ubwo naho butaha tukazongera kuganira ku byiza by'Imana. Imana Uwiteka nsenga ibagire neza kandi bamugisha. Amen.